Icya nyuma nari nanze ko bakivuga, nkigera hano numvise ibyuma, numva ntago biri gusohora agatuza nkuko mbishaka, mbibwira umuvandimwe ngo nzabagurira ibyuma bimwe mukeneye, ariko nari namusabye ko tutabivuga, ariko kuba mwambwiye ngo nze rero hano imbere reka basi mbivuge, nzavugana na pasiteri ndebe bimwe bibura, tuzavugana nzabagurira ibyuma. Ndabashimiye cyane kuba mwaritabiriye. Indirimbo karibu sana. Murakoze. Biragoye, nibwo bwa mbere ngeze ku gatuti. Nari nananze kuza, nagombaga kwicarira hariya, dukomeza kurwana n'abacatiwe ngwino hano. Ntabwo nkunda kujya imbere kuko ntabwo njye nabihawe, ngiye nkunda gukorera inyuma. Ndashima Imana ko ndi hano. Ndi umukristo, ababizi papa ni pasiteri yitwa Mugwema, simba hari abamuzi hano, hari abamuzi? Yes, ndi umunyabibogobogo w'Ikabera, murumva ko mfite aho nkura Ikabera ku murimo. Aha. So ikindi nashatse umugore wa hano, madamu wanjye ni Josiane, ngira ngo bamwe baramuzi hano. Yego. So ndashaka kubashimira ko mwitabiriye mu gikorwa cya Nkomezi. Igihe twari tugiye kuza hano, Nkomeza bimbwira byari ibintu bigoye kuko nibwo bwa mbere ngewe ngeze Nairobi. Nigeze kuhagera rimwe ngera ku kibuga cy'indege ariko ndakomeza, ntago nasohotsemo, ariko bambwiraga uburyo muri Kenya hameze, numvaga ko imikorere yayo imeze nk'iyo i Kigali. Tuza aha ngaha rero twaje bikomeye, ngira ngo naje telefone za ndakunyica za Nkomezi na Musore buri munota, nari nzi ko ninzi ibintu byose bizahita bikorwa, ariko tugeze hano abanyakenya baragoye, ikintu cyose gikorwa n'amafaranga, muranavugana ku munota wa nyuma agahinduka mu byo mwavuganye. Ariko kubera ko hari abo twari twarakoranye i Kigali, naraje hano biranyorera, ngira ngo byadufasha umunsi umwe, bya bintu byose mwabonye twakoze, Imana irabidufasha turabikora, Imana ishimwe. Icya kabiri, hari ijambo nabwiye Nkomezi ku cyumweru tumaze gusoza ibintu byose, namwandikiye ijambo ndamubwira ngo ntihongere gusaba Imana, siko twanakubwiye Nkome, ntihongere gusaba Imana, ushime Imana, ibintu byose byagize gute, byarangiye. Kubera ko abanyakenya ubwo bakomeza kutugora, twageze nka saa 11 za nijoro, ndabyuka dukemura ibibazo twagombaga gukemura, ndongera ndaryama nka saa 3. Niryo jambo namwandikiye kubera ko njyewe nzi icyo bivuze gushima kurenza gusaba. Icya nyuma nari nanze ko bakivuga, nkigera hano numvise ibyuma, numva ntago biri gusohora agatuza nkuko mbishaka, mbibwira umuvandimwe ngo nzabagurira ibyuma bimwe mukeneye, ariko nari namusabye ko tutabivuga, ariko kuba mwambwiye ngo nze rero hano imbere reka basi mbivuge, nzavugana na pasiteri ndebe bimwe bibura, tuzavugana nzabagurira ibyuma. Ndabashimiye cyane kuba mwaritabiriye, turabashimiye cyane kuba mwaritabiriye, kandi mu by'ukuri ibyo tuvuga hano ngira ngo nzabakiza we turaziranye n'abandi bake, ntabwo abantu batanga kubera ko bafite, abantu batanga kubera ko bashoboye, kandi iyo wemeye gushobora urabona byakwanga byakunda. So mujye mutanga kubera ko mudafite, ahubwo mufite umutima wo kuba mwagira gute mwatanga. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Yeme dukomere Imana amashi.